Njora mwana njye yambabaje. Nitwa njye yambabaje. Nabona kujya kwirohamo. Bitewe na gahinda kumwana ungana kuriye. N'abaturage b'umurenge wa Gisenyi wa Karere ka Rubavu bavuga ko ngo ku mugoroba w'ejo washize kuwa kabiri, ngo umwana w'imyaka 9 wigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza mu rwunge rw'amashuri ya Buhaza, ngo yavuye ku ishuri kumwe n'abandi bana ngo bakajya koga mu kizenga giherereye mu musozi wa Rubavu, ngo agahita rohama ngo akasiga ubuzima. Nimugoroba umwana babonye, ababyeyi babonye adatashye, batangira gushakisha mu nshuti nk'ahantu ashobora kuba yabajya cyangwa se abandi bana bakina nabo, babura amakuru yaho yaba ari. Burinda bwira baryama batamubonye, mu gitondo bajya ku ishuri aho yiga, babaza abanyeshuri kuko umubyeyi w'umwana yaragiyeyo kugira ngo amenye se umwana ko yari yatageze mu rugo nibura ku ishuri ho yagiyeyo. Ahageze asanga ngo umwana ntawe uhari, babaririza abana bashobora kuba baratahanye, bababwira ko batahanye saa 11 ariko bakagenda kuri ako kariba aho hantu umubiri w'umwana twawusanze. Bamaze kugerayo batandatu banza ngo aribo boze, ariko abandi babiri ntiboga. Umwana agira ngo hamurengera, abandi bana barakamubwira ngo harani harehare ngo garuka. Twahasanze imyenda iri ku ruhande, mbese twarwita nk'uruzi. Ni uruzi ariko ntirutemba, nta nubwo ari rugari cyane, ariko mindani mu bijya kuzimu ni hanini cyane. Abo baturage bakomeza bavuga ko ngo baguye no kubona umurambo wa nyakwigendera. Babanje gushaka igitekerezo cyo gucukura kugira ngo amazi bayagomorore, tubona bitarashobora no gushoboka. Njye ninjiramo nzi koga bihagije, ndagenda ndebamo hasi, nkagenda nshakisha, nsanga hariyo ahantu hari uburebure bufite metero 2.5, kandi umwana metero 1.5 nayo nayafite. Bivuga ngo hahantu harehare niho amazi yamujyanye, amutsindikamo ndani munsi y'amabuye aheramo hagati. Niwe waje kuba umuvolonteri wa mbere ajya muri ayo mazi. Agiye mu mazi mbona nta kintu turi kubona, nta muntu turi kubona. Ubwo nibwo nanjye navuze nti reka ninjire muri ayo mazi. Ubwo cyo bikora nibwo yafashe uruhande rumwe nanjye njya mu rundi turoga, kubera ni harehare cyane. Mu koga dutangiye kubura, mbo dutangiye kubura iki uwo mubiri, nibwo twigira inama turavuga tuti none reka dukore iki, dukore nk'abagendera rimwe. Nibwo yaje kumubona, mu kumubona twavanyemo uwo mubiri tushyira ku ruhande njye na mugenzi wanjye. Nanone kandi abo baturage bakomeza bavuga ko ngo iki kizenga cyaguyemo uyu mwana ngo babwiye umusaza witwa Gilbert wari waragicukuye ngo inka ze zijye ziza gushokiramo ngo ari kakanga akababera ibamba. Yose yose ndayishaga naramwiyamye ndamubwira ati muzee kino cyo rugucuka hano bino byobo gano maze gari gutumbuka ni gatumbuka nabandi abandi ni byawe none birabaye. Igikurikiye kuri icyo ngicyo nuko hagomba kubaho gusiba hari ahantu bitewe n'inkomoko ya hari ahantu uko hateguwe. Hariya ni mu rupfu, haba n'imbwa, habayo n'intuza n'ibisimba byinshi, habayo n'abandi banyurumugi bagomba kureba nk'abana bakobwa babonerayo bakabagirira nabi. Hariyo ibintu bibi cyane muri uriya musozi. Nyuma y'iki kizinga kiguyemo uyu mwana, abaturage bakifuza ko ngo cyasibwa ngo ndetse niba ari n'isoko ngo hakasigara amabuye hejuru. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ngo tumenye icyo bugiye kugikoraho, nibyo dushubukira. Gusa mu gihe buzagira icyo bivugaho tuzibatangariza mu makuru ya Shata. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Aba baturage baravuga kuba kuri ingendo ndende kandi zigoranye bajya kwivuza kubera ko ibitaro ndetse n'ibigo nderabuzima bajya kwivuzaho biri kure. Dore ko ngo ubusanzwe bajya kwivuza ku bitaro bya Shyira byo mu karere ka Nyabihu cyangwa se ku kindi kigo nderabuzima. Aha hose aba baturage bakaba bavuga ko hababera kure cyane cyane ku barwayi barembye ndetse n'abagore batwite. Ku bijyanye no kwivuza, ubundi umurwayi yafashwe ni ukumuheka mu ngobyi bakamujyana muri Vunga. Nk'umubyeyi rero ufashwe n'inda bimutunguye bigenda bite? Nuko bahita bahamagara bahetse ku kanya bakamushyira mu ngobyi bakagenda biruka cyangwa akabyarira mu nzira akagerayo yabyaye. Rwose temu bwigunge kuko iyo umuntu arembye ahate kwivuza biba kure, mbese bisaba kugira ngo ugende ugifite imbaraga. Ni ukuvuga ngo iyo udafite amafaranga yo gutega igare ngo ujye muri Vunga, ni ukuvuga ngo biba ingorane. Ubundi umuntu bakamuvana mu rugo ari uko bamuhetse ubwo aba yarembye. Kuva hano ujya muri Vunga kuri Fascom ya Kiruruma ni ukuvuga ngo dukoresha amasaha 2. Iyo ufashe urugendo ugiye kugera kwa muganga wananiwe n'ubundi imiti no gukira biragorana. Ubwo ni ukuvuga ngo dufite
kurishira ngo hano ku bitaro icyakora muri uyu murenge wa Ngororero dufite centre de santé yitwa yo kunyange iri hafi ya karere hari urugendo rungana iki ubwo uha na masaha 3 kundi tugwanye no kugera ku bitaro tugenda mbese namaguru mugaho urugendo rungana iki urugendo rw'amasaha 2 n'igice aba baturage barasaba ko bakwegerezwa serivisi z'ubuvuzi dore ko ngo nivuriro rituba ribegerejwe ryaho bita ku Kanyenyeri bavuga ko ridakora neza hano hejuru hari ivuriro ariko nago ryakomeye sinzi n'ukuntu byagenze barahabakura none rero ubwo turi gusaba ivuriro hano ku Kanyenyeri hari akantu bari bahashyize ko kutunganira hari akumidugudu y'icyitegererezo none sinzi ukuntu byagenze ntago bakihavurira dukwiye gutabarwa tukabona ivuriro hano haraguru ku Kanyenyeri rikomeye kuko hari n'umuhanda aho guhageze nubwo ari igice kugarukiyemo hagati icyo twasaba ahangaha hafi ahangaha hano haragu dufite umudugudu w'icyitegererezo wa Kanyenyeri washyizweho bubatswe mu kunga Perezida wa Repubulika kugira ngo bahatuze abantu badafite aho batuye bari bahubatse Fascom ariko habura abakozi bo kuyikoreramo ntabwo tuzi ikibazo cyabaye bayivuriyemo igihe gitoya none ntibongera kugaruka kuyikoreramo ntabwo tuzi ikibazo cyabaye ubwo tujya tugaho bagira tukajya kure umuyobozi wungirije w'akarere ka Ngororero ushinzwe iterambere ry'ubukungu Uwihoreye Patrick yavuze kugereranyije n'ingendo abaturage bakora bajya kwivuza ngaho bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi atari kure cyane y'aho batuye ubwo kuri bire bice byo hasi ngo hari centre de santé ya Marcyazo uva hariya ujyayo ni hagati y'ikilometero kimwe na bibiri kuko bibiri ntibigeze centre de santé ya Gashonyi noneho wava hariya kuri icyo cyaro bagabaga bavugaga werekeza kuri hopitali yashyira kuko hose ni igihugu nta birometero bibiri n'igicare nayo ubwawe uyinyuraho waba umuhamya wabyo none wava hariya ujya kuri hopitali yashyira nta birometero bitatu rwose ntabyo ahubwo kadukoreshe neza nayo mahirwe umukuru w'igihugu atumaze kutugezaho ko mu centre de santé ya Gashonyi nta myaka 5 irashira yubatswe bavaga hariya bakajya kabaya kuri hopitali akaba cyangwa bakazamuka ruguru i Muramba kandi noneho urumva ama centre de santé abiri centre de santé ya Muramba ya Gashonyi asa n'ari mu murenge umwe wa Matyazo nubwo uyu muyobozi avuga ko aha abaturage bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi atari kure cyane y'aho batuye aba baturage bo baranavuga ko bitewe n'imiterere y'aho batuye hatagira imihanda ngo usanga kugera kwa muganga hababera kure bitewe n'ibikorwa remezo byakagombye kuborohereza ariko bikaba byarangiritse nyine hano hasi nuko tumeze urabona inzuzi zaruzuye imihanda yarapfuye nta n'umuhanda ntaki n'ibiraro nuko muri kubibona uko bimeze ubwo nyine nuko tumeze Gasto Nirembere BTN TV Nabaturage batuye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo bakomeje kugaragaza ko bamwe mu baturage bitwikira ijoro cyangwa se bakitwaza ko ibi birombe by'amabuye y'agaciro biba mu masambu yabo bakajya kubicukura nta byangombwa bafite cyangwa batabanje gusishoza ari kimwe mu bikomeje kugenda biteza impfu za hato na hato ziterwa n'ibi birombe bigwira ababa bagiye gushakamo amaramuko abaganiriye na BTN TV babigarukagaho muri ubu buryo baracukura cyane bagataganyura hejuru ntibite gukuraho ibyateza impanuka akaba ari byo bimanuka bibasanga byo hejuru bikamanuka bibasangamo hasi abanjeniyeri ntabo abaturage bagiyemo abaturage nibo bigeramo bwabo kimaje gutwara abantu benshi cyane abo bano na ba gatanu hari icyo gihe ubwo twaranahageze pe turahagera icyo gihe turakora biratunanira bitunaniye bazana imashini bamukuyemo amaze iminsi 3 baracukura ariko hari aho bagiye bahita banafunga bo barahari rwose ba nyiri ubwite hari aho bagiye bafunga hari aho bakora n'ubundi babyemerewe bakomeza basaba aba baturage kuzajya babanza bagashishoza mbere yo kwishora muri ibi birombe dore ko haba harimo ingaruka zigiye zitandukanye bashobora kubanza kwita ku birombe hejuru bakabanza bagasa nk'abasasa akaboneka indara ku buryo n'ibyo hejuru bitamanuka bika ngo bibasangemo
kubyo ijuru kamwe muri byo bimanuka bikasabuka umuntu wabareberera afite ubumenyi biba ari byiza cyane. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bwa na Dr. Nahayo Silveri n'umuyobozi w'aka karere asaba abaturage kuzajya bashishoza neza nubwo bitunze imiryango ya benshi ngo kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze kuhatikirira. Cyakabiri nuko aka kazi gakorwa gatunze imiryango ariko turasaba ko byakoranwa ubushishozi abantu bagakora ibishoboka byose ku buryo birinda cyane ko ibijyanye n'impanuka nk'izi ngizi tukunda kuzibona mu gihe cy'umukamuko w'imvura aho ubona ubutaka bubasha kugenda bugenda tukabona rero ko ari nko kubyagenze. Twabasaba rero ko mu by'ukuri bitwararika cyane bakirinda kujya mu birombe mu gihe imvura yaguye no mu gihe cy'umukamuko w'imvura kugira ngo bataburire ubuzima. Muri aka karere ka Kamonyi bagenda baguha ingero zigiye zitandukanye zabo ibirombe byagiye bitwara ubuzima bwabo nk'aho ahazwi nko mu murenge wa Rukoma hari umugabo waguye mu kirombe bakamushakisha bakamubura kugeza n'izi saha imyaka ikaba igiye kugera ari ibiri uyu murambo wa nyakwigendera ukiri muri iki kirombe mu gihe kandi no mu murenge wa Rugarika naho umugabo waguye mu kirombe akamara iminsi igera muri itatu akikirimo kubw'amahirwe bakamukuramo ari muzima ndetse kandi nanone muri uyu murenge ikirombe kikaba cyaragwiriye abagabo babiri umwe agahita asiga ubuzima undi nawe akamaramo umunsi umwe akavamo akiri muzima akaba ari aba baturage bahera basaba ko ubuyobozi bwakwiye gushishoza neza bugafata ingamba zihamye mu rwego rwo gukumira izi mpfu za hato na hato. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo.